ndabasuhuje bene data bakundwa nshuti z'umusaraba nejejwe n'Imana muri aya masaha kubandi kuri iyi kamera ya Kwizera Yesu TV rero aho muherereye kose mu Rwanda muri Afrika muri Amerika muri Europe muri Asia Australia ku migabane yose y'isi itandukanye ndavuze ngo ni muhabwe umugisha n'Uwiteka kuko ntegeswe kubahesha umugisha muri aya masaha Imana yarampamagaye imaze kumpamagara irantoranya imaze kuntoranya irantsindishiriza imaze kuntsindishiriza yampaye ubwiza rero ngiye kukugiriraho umugisha nawe ugiye kungiraho ubundi kuko Bibiliya iravuga ngo umwigisha agabane n'uwigishwa mu byiza bibaho byose munyemerere rero muri aka kanya mbanze mpumurize abanyarwanda muri rusange turi ku nshuro ya 27 twibuka genocide yakorewe abatutsi muri iki gihugu cy'u Rwanda abantu bafite ibikomere mu mitima yabo ndetse bafite n'ibikomere byo kumubiri ariko ni muhumure imana niyo yo kubomora ibikomere hari nabandi bafite ibibazo bitandukanye ku isi tutirengagije icyorezo cya COVID-19 cyo ngicyo cyateje ingaruka nyinshi mbi ku buzima bw'abantu ariko tuzi neza yuko nta kitagira iherezo abantu babuze imirimo yabo abantu babura abantu babo barapfa abantu bamwe baracyari mu bitaro bararwaye ariko tuzi neza yuko Imana ifite umugambi mwiza ku bantu bayo yaremye kuri isi niyo mpamvu rero abatuye isi bose bafite ibibazo bitandukanye ndababwiye ngo ni muhumure Yesu wacu ari ku ngoma yaranesheje yarapfuye arazuka urupfu ntirwamuheranye ubwoba rero nibushire kuko umwami wa bami wacu yariho kandi ariho azahoraho iteka ryose munyemere rero muri aka kanya mbere kugira ngo dusangire ijambo imana inshyize ku mutima tubanze dusenge mana yo kwizerwa se umwami wacu Yesu Kristo ndagushimiye kubera yuko kunza urukundo rutarondoreka abari ku isi bituma utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umuntu umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho muri we harimo ubugingo muri we harimo ubuzima muri we harimo amahoro muri we harimo imigisha kuko Yesu ari byose ku muntu umufite nta kintu yabasha gukena ndagushimiye mwami imana yuko iri jambo ngiye gutanga kuri TV ugiye kuri herekesha imirimo n'ibitangaza umuntu ugiye kuryumva niri musiga ukora imusanze rihindura amateka y'ubuzima bwe nisanga umuntu udakijijwe akizwe nirisanga umuntu waguye asubizwe intege mu bugingo kuko turi mu rugendo rujya mu ijuru kandi mwami imana mu ijuru hazajya bakijwe neza imirimo yabo ikagenda ibaherekeje ni mu izina rya Kristo Yesu amen munyemerere dusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka turasoma igice cya 10 umurongo wa 30 turageza ku murongo waho wa 33 Bibiliya iravuze ngo arabasubiza ati hariho umuntu wavaga I Yerusalemu amanuka I Yeriko agwa mu gico cy'abambuzi baramwambura baramukubita barigendera bamusiga asigaje gato ngo apfe umutambyi anyuze muri iyo nzira amubonye arakikira arigendera Nuko n'umurewe nawe wari muri iyo nzira amugeraho amubonye nawe abigenza cyo arakikira arigendera ariko umusamariya wari uri mu rugendo nawe amugeraho amubonye amugirira impuhwe nimwakire neza ijambo ry'Imana nagasomye imirongo myinshi cyane ariko ndasoma mike tubashe kugira ngo tuganireho bitewe na teme mfite cyangwa ijambo imana yanshyize ku mutima rero muri aka kanya tugiye kuganira ku ijambo rifite umutwe cyangwa se teme ariyo duhanuriramo ariyo dusengeramo ariyo twigishirizamo rivuga ngo ugihume ku mugambi w'imana ubugihari ku buzima bwawe mwene data mushiki wanjye ugihumeka umugambi w'imana ubugihari ku buzima bwawe mushiki wanjye umugambi w'imana ubugihari ku buzima bwawe mugabo mugore ugihumeka umugambi w'imana ubugihari ku buzima bwawe nongera nkwibutse yuko duciye mu bintu bikomeye byinshi duhuye n'ibibutubabaza byinshi amaso yacu yabonye byinshi yabonye bibi byinshi abona ibyiza byinshi ariko ndagira ngo ngutangarize ufite inararibonye wowe ugihumeka ari ibyo wabonye byinshi ufitemo experience
nawe wabonye bikeya wabonye byinshi cyangwa kumva byinshi na wazabazwa byinshi ni nayo mpamvu rero dukwiye gusobanukirwa umugambi w'Imana oh haleluya ah uyu ninde uyu ni Yesu Kristo yari ari kumwe n'umuntu w'umwigisha amategeko mbibutse ko uyu muntu yari umunyamategeko kandi akaba n'umwigisha amategeko ariko ngo arangije ashaka kwigira shyashya imbere ya Yesu aramubaza ngo nakora iki kugira ngo jyewe ndagwe ubugingo buhoraho Yesu arangije aramubwira ngo mbese mu mategeko usomamwo iki kuza amategeko arangije aramubwira ngo ukunda uwiteka n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubugingo bwawe bwose ngo kandi ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda nuko Yesu arangije aramubwira ngo uvuze ukuri n'ubigenze cyo uzabona ubugingo buhoraho arangije aramubaza yigira shyashya dufite abantu bigira shyashya babazi ibyo bazi nka mwarimu uyu muntu yari umunyamategeko yari n'umwigisha amategeko ariko ashaka kongera kubaza Yesu aramubaza ngo ubundi mugenzi wawe ninde aramubaza ati mugenzi wawe ninde arangije Yesu niko kumucira uyu mugani aramubwira ati hari umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka Jeriko agwa mu gico cy'abambuzi baramwambura baramukubita ngo basigasigaje gato habura gato ndumva hahantu nahatinda cyane habura gatoya ngo apfe habura gatoya ngo umwuka uhere umutambyi amugezeho aracikira caho numurewe nawe ahageze aracikira acaho umusamariya wari uri mu rugendo ngo amubonye amugirira impuhwe niho twasoreje imana yacu itugirire neza ndagira ngo mwene data wowe unteze amatwi muvandimwe nshuti y'umusaraba twatangira urugendo rujya mu ijuru kandi hagati muri uru rugendo harimo ibikwazo hagati muri uru rugendo harimo intambara hagati muri uru rugendo harimo amakuba ariko ijambo rijya rimpumuriza rikankomeza nuko rivuga ngo ibyago n'amakuba kumukiranutsi ni byinshi ariko uwiteka amukiza muri byose ntibizabura hagati mu rugendo abakobwa basubiye inyuma mu busambanyi hagati mu rugendo abasore basubiye inyuma kuryoshya hagati mu rugendo abagabo barimo barashaka abandi bagore barenzeho bari bafite hagati mu rugendo abagore nabo bari mu nkiko barasaba divorce bitewe no kutumvikana bitewe no kutabwizanya ukuri bitewe no kutanyurwa ariko ndagira ngo mbabwire bene data ugihumeka umugambi w'Imana uracyahari hari icyatumye Imana ikurinda kugeza uyu munsi wa none ni ukugira ngo wowe wisuzume numara kwisuzuma umenye yuko utariho kubw'abantu utariho kubw'amafaranga ufite utariho kubw'amashuri wize utariho kubw'imiryango ikomeye ahubwo uriho kubera Imana niba Imana yarakurinze ndagira ngo nkubwire ngo ba mu mugambi w'Imana Imana ni yera irashaka ko tuba ni Imana ikiranuka muri byose jambo ry'Imana ryarambwe ngo Imana ikunda abayikunda kandi abantu bayishakana umwete nibo bazayibona ntabwo uzakunda Imana uyitumire ngo musangire muri hoteli runaka Imana nta mwanya ifite yo kuza gusangira nawe ahubwo urukundo tugomba gukunda Imana ni ugukora ibyo gukiranuka tukagendera mu nzira yayo tukahagarara nk'uko ibishaka Imana itugirire neza uyu muntu yavaga i Yerusalemu amanuka ajya Yeriko yarakubiswe hari abantu muri iminsi ari w'intero ugasanga umuntu aravuga ngo bitese ngo nakubiswe ngo nahondaguwe ngo byanze kuvamo ariko ndagira ngo ntangariza abantu bankurikiye umuntu wizeye Yesu uwo nguwo aho abandi baburiye niho abonera umuntu wizeye Yesu aho abandi byasobanye niho bisobanukira kuko Yesu ni byose ku muntu umufite kandi abamwizeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana ndafashijwe revera jambo rirafashije
ijambo rifite amavuta, ijambo n'uburyohe, ryohera nk'imishonge y'ubuki. Ayewe, kuko twabayeho kubw'ijambo, turiho kubw'ijambo, tuzabaho kubw'ijambo. Satana abishaka, areke kubishaka. Icyo Imana yanditse ku buzima bwawe papa, yaracyanditse. Icyo Imana yanditse ku buzima bwawe mama, yaracyanditse. Telefone ayewe, icyo Imana yanditse ku buzima bwawe mwene data mushiki wanjye yaracyanditse. Ahubwo wowe sobanukirwa umugambi w'Imana, kandi umugambi w'Imana ntabwo uzayoba ku buzima bwawe. Niwemera nawe ukaba mu mugambi w'Imana, Imana nayo yiteguye kugufinansa, Imana yiteguye kukurinda, Imana yiteguye kugushyigikira muri urugendo rujya mu ijuru. Sinirengagije yuko abakobwa bagomba gukora mariage muri rugendo rujya mu ijuru. Sinirengagije yuko abacuruzi batajya kurangura mu Bushinwa ni Dubai muri rugendo rujya mu ijuru. Sinirengagije yuko ingumba zibyara muri rugendo rujya mu ijuru. Sinirengagije yuko babuze amahoro babura kuyabona. Kubera iki? Kubera ko Yesu yaravuze ngo simbasize mwenyine, mbasigiye amahoro sinkayabisi batanga. Ayo mahoro araha, ariko kugira ngo ugere muri ayo mahoro uraca mu bikomeye. Ni struggle, ura struggling, uraca mu bikomeye. Buri uzaba ukomeye uca mu bikomeye. Iyo uzagera kure uca mu nzira irimo ibibazo n'intambara. Ariko ndagira ngo nkubwire, intego y'urugendo ntikwibagize, ntikwibagize aho ugomba kugera. Ahubwo wemenye intego y'urugendo, umenye n'ibyo ugomba gukora mu rugendo, umenye na kondisiyo zo mu rugendo. Kuko intego irahari, ni ukujya mu bwami bw'amahoro. Nubare kuba mu bwami bw'amahoro ni ukuvuga ngo tugomba kubibamo, bikatubamo, tukabyizereramo, tukabikomereramo. Haleluya! Icyo gihe niho tuzagera, aho tugomba kugera. Intego y'urugendo, intego y'urugendo n'impamba y'urugendo irahari. Impamba y'urugendo ni aha hagati mu rugendo. Abantu bacogoye, abantu basubiye inyuma, abantu barakubiswe, by the way, barakubiswe ariko ntibigeze batakaza ibyiringiro. Abantu barahondaguwe ariko ntibigeze batakaza ibyiringiro, kuko bazi ko bariho kubw'umugambi w'Imana, kandi bazi ko bazagera aho bagomba kugera ku mugambi w'Imana. Birakwiriye yuko ubu ugomba kuba we, birakwiriye yuko ugera aho ugomba kugera. Ariko kugira ngo ubu ugomba kuba we ugera aho ugomba kugera, bizaterwa nawe. Uko utekereza ni kuri. Imitekerereze yawe ni ikugira icyo ugomba kuba cyo. Nugira imitekerereze iri high level, uzaba umuntu uri high level. Nugira imitekerereze iri small, uzaba umuntu uri small. Niyo mpamvu umuntu umwe yavuze ngo mbwira uwo ugendana nawe nanjye nkubwire uri we. Nugendana n'umuntu ucuruza amamesa, azagusiga amamesa, unuka amamesa. Nugendana n'umuntu ucuruza ubufu, azagusiga ubufu. Nugendana n'umuntu ucuruza amafi, azagusiga amafi juice, nuka amafi. Ariko nugendana n'umuntu umukiranutsi, nawe uzakiranuka. Nugendana n'umuntu usobanutse, nawe uzasobanuka. Nugendana n'umuntu ufite amavuta, uzaba umunyamavuta. Nugendana n'umuntu uzi gusenga rata, nawe uzamenya gusenga. Imana itugirire neza. Niyo mpamvu muri uru rugendo dukeneye umuntu w'umumaro. Ukeneye umuntu w'umumaro papa, ukeneye umuntu w'umumaro mama, ukeneye umuntu w'umumaro sister, ukeneye umuntu w'umumaro petit frère, ukeneye umuntu wakugirira impuhwe, ukeneye umuntu wakugirira imbabazi. Oh haleluya! Niyo mpamvu nakubwiye, birashoboka ko bishop yaciyeho, kantine acaho, grand frère acaho, umukorege mwiganye acaho, yewe ibyawe bigiye cyamunara bacaho, umugabo yagutaye bacaho, umugore yagutaye bacaho, abana babirukanye ku ishuri school fees zabuze bacaho. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo inyuma y'umuntu hari ubundi. Inyuma y'umuntu hari ubundi. Icyo ugomba kumenya ni uko ugomba kumenya ugihumeka agatima kagitera. Ni umuntu w'umunyabwenge wabivuze, yaravuze ngo mu masegonda makeya hagiwe agatima kagitera, hariho ibyiringiro ko mu masegonda make ubuzima bwahinduka. Abakuza vamiti aperemidi bakuyoberwa. Hari ukuntu bakuzi mu muryango w'Imana, hari ukuntu bakuzi aho uvuka, hari ukuntu bakuzi aho utuye, hari ukuntu bakuzi aho ugenda, hari ukuntu bakuzi aho ukorera, hari ukuntu bari bakuzi. Ariko ndagira ngo nkubwire, ibibi abantu bakuziho bitandukanye n'ibyiza Imana ikuziho. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo reka nzi ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro, si ibibi, kugira ngo mbaremo umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Rero ndimo ndashaka kwinjira ku musozo, ariko ninjira ku musozo ndashaka ngo usobanukirwe, umenye umugambi w'Imana,
umenye icyo Imana igushakaho. Imana iragushakaho gukiranuka. Haleluya. Ngo kuko iyo nzira izaba iyo kwera no gukiranuka, abagenzi naho bababaswa ngo ntabwo bazayiyoba, ngo ariko banduye imitima yabo ngo ntabwo bashobora kwinyuramo. Nababwiye ko turi mu rugendo rujya mu ijuru. Mu rugendo rujya mu ijuru rero usabwa kuba uri umuntu ufite iyujya kandi ufite ibyo wizeye, ugakomerera mu byo wizeye. Nubwo ubukene buhari, nubwo urwayi buhari, nubwo amakuba ahari, nubwo ibigeragezo bihari, umugabo yaguta Imana ntiyaguta, umugore yaguta Imana ntiyaguta, imiryango yakuvaho Imana ntiyakuvaho, abo mwiganye n'abo mwakoranye bakureka bakaguha kato, ariko Imana ntiyakureka. Niyo mpamvu ugomba kubaha Imana, ugakunda Imana n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubugingo bwawe bwose, kandi ugakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ntuteze kuzabona Imana n'amaso ku maso. Imana n'umwuka, n'abayisenga bayisengera mu kuri no mu mwuka. Imana ituye muri Veronica muturanye, Imana ituye muri Silver muturanye. Ndagira ngo nkubwire, irembo ry'ijuru riri munsi y'urugo rw'umwanzi wawe. Irembo ry'ijuru riri mu gikari cy'uwakugiriye nabi. Niyo mpamvu we wasobanukiwe utagomba kwitura umuntu nabi yakugiriye, ahubwo dukunda abanzi bacu tubasengera. Umuntu nakugirira nabi uzamugirire neza. Icyo gihe uzaba umurahuriyeho umuriro w'amakarugurumana. Nta rubanza uzaba ufitanye n'Imana. Mana yacu itugirire neza. Nubwo hari abaciyeho uri mu bibazo, bacaho uri mu ntambara, bacaho uri mu makuru, bacaho uri kwa muganga mu bitaro, baciyeho bacaho bacaho bacaho. Ndagira ngo nkubwire, abaciyeho baciyeho, birashoboka ko atari Imana yari yateguriyemo ubutabazi muri wowe, wibacira urubanza, wibakomataho, ahubwo menya neza kuba ugihumeka ko ari igishoro cy'Imana. Kuba ugihumeka n'Imana yavuze ngo baho, ukabaho. Rero ndagira ngo nkubwire ngo inyuma y'abandi baciyeho hari umuntu w'umumaro ku buzima bwawe, ni umusamariya. Ahubwo Imana ikohereze umuntu w'umusamariya. Yesu aciye umugani w'umusamariya, yagira ngo yerekane ubu bwoko bw'abasamariya butabonerwamo umugisha, butabonerwamo agakiza, butabonerwamo banenaga, yuko no mu bwoko bw'abasamariya habonerwamo umuntu w'umumaro, habonerwamo umuntu w'umutabazi. Kandi abangaba b'abanyamategeko, abasaduka n'abafarisayo bumvaga ko ari abanyedini bakomeye, bumvaga yuko ari abakiranuka muri byose, ariko ndagira ngo nkubwire bavugaga Imana ku rurimi ibirimi kabura. Bavugaga Imana ku rurimi ariko imirimo bakora ikabihakana. Niyo mpamvu rero tugomba gukorera Imana, tukavuga Imana bikagaragara, imvugo ikaba ninji. Imana itugirire neza, idushoboze kuvuga ibyo tuvuga tukabishyira no mu bikorwa, imvugo ikaba ingiro. Nshuti yanjye ukurikiye iyi kamera kandi urimo urumva ubutumwa bwiza, ubu ni ubutumwa butanga ihumure, bugizwe n'ibyiciro bibiri. Harimo ihumure, harimo kubaka imitima yasenyutse. Niyo mpamvu rero nzanywe no kugira ngo nguhumurize, we wahuye n'ibibazo, we wakomeretse, komereka mu mutima, ukomereka no ku mubiri, humura. Yesu niwe womora ibikomere. Nanone unawe wasenyutse, nzanywe no kukubaka. Imana yaravuze ngo nzongera kukubaka, kandi uzaba wubakitse cyane. Ni igihe cyo kugira ngo Imana yongere yubake amatorero yasenyutse, ni igihe cyo kugira ngo Imana yongere yubake abantu basenyuwe n'intambara, basenyuwe mu business yabo, mu bitekerezo byabo. Imana yacu itugirire neza. Yesu acuye umugani yagira ngo agaragaze yuko naho utakekeraga ubutabazi buhari. Rega n'uriya musilamu mudahuje ukwize, Imana yamukoresha ukabona ubutabazi. Ayinya nuriya mutaziranye, Imana ifite inzira zirenga 1000 by the way zo kunyuramo kugira ngo ibashe kugutabara. Ugihumeka, umugambi w'Imana ubu gihari ku buzima bwawe. Uretse gukura ya maso ngo byaratinze, ngo byararambiranye, ngo birakome. Uretse gukura ya maso agatima kagitera hariho ibyiringiro ko mu masegonda makeya ubuzima bwawe bwahinduka, watambuka muri karitsiye bakavuga ngo uriya ni wa wundi. Bamwe bati niwe, abandi bati siwe, abandi batasa nawe. Warangiza ukababwira ati ni njyewe Imana yagiriye neza. Reka muri aka kanya munyemerere rero, ushobora kuzashaka kuduhamagara kugira ngo tubashe gusengana cyangwa tubashe kujya inama, kuko biravuga ngo nimuze tujya inama ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga. Rero muri uru rugendo nta muhanga, muri uru rugendo
kuko iki kibuga dukiniramo hari abandi badutanze kugikiniramo ariko mbabwire ngo iyi kipe dukiniramo ni ikipe y'Imana niba ari ikipe y'Imana rero kapiteni w'iyi kipe ni Yesu Kristo niba kapiteni w'iyi kipe ari Yesu Kristo umutoza ni mwuka wera ni ukuvuga ngo rero abakunda ndabizana abakunda umupira simba senye ni byiza biruhura mu mutwe ariko mbibutse yuko hejuru ya Cristiano mujya muvuga ngo Cristiano Ronaldo hejuru ya Cristiano hari Kristo wapfuye akazuka ni yamamara uyu mwami hejuru ya Lionel Messi mwamamaza ngo atwaye ibikombe barandoro n'imidari yes yatwaye igikombe cya barandoro aravuga ngo mpa ubutware mu ijuru ndetse no mu isi ayiwe imidari arayifite arayitsindiye hejuru ya Messi hari Mesia wagiye mu ijuru azagaruka gutwara itorero hasigaye mube maso musenge mukomere mu byo mwizeye Yesu azagaruka gutwara itorero ariko tukiri mu rugendo dutegereje Yesu ibyo dukeneye turabibona kuko Yesu ni byose ku muntu mufite nta kintu yabasha gukena telefone yanjye ni plisi 257 7 38 367 67 ndasubiramo telefoni yanjye ni 07 38 38 627 7 reka dusenge mana yo kwizerwa se umwami wacu Yesu Kristo ndagushimiye ko uri Imana ibanye nanjye muri aka kanya kubw'ijambo ryawe iri jambo ryawe rindu tubukuru iri jambo ryawe rira komeye ijambo rya rifite ubutware ijambo ryawe n'ukuri rirera niyo mpamvu nkwinginze kugira ngo iri jambo ryawe uriherekereshe imirimo n'ibitangaza zote enehini toneria ayiwe umubyeyi wumvise iri jambo rigiraho rimukura rigire naho rimugeza umugabo wumvise iri jambo nawe bibuko rwose umukobwa wumvise iri jambo nawe bibuko rwose n'umusore wumvise iri jambo ririmusiga uko rimusanze reka ukomeza amaboko atentebutse usubize intege mu bugingo abaguye babyuke mu izina rya Kristo Yesu kugira ngo urya munsi tutazi igihe tutazi tuzagaragare imbere ya data wa twese kandi turi muri uru rugendo mwami Imana ubashe kubana natwe uhaze kwifuza kwacu usubize gusaba kwacu udukureho igisuzuguriro cy'abanyamahanga batakebwe uduhesha agaciro aho dutuye uduhesha agaciro aho tugenda uduhesha agaciro mwami Imana na mu murimo wawe kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri twe kugira ngo imirimo y'Imana igaragarire muri twe ndagushimiye pa ezene tonde enehi ndagushimiye yuko mwami Imana yuwigaragaje zone etini wa ndagushimiye ko uhesheje icyubahiro kubatuye kuri uyu mubumbe kandi umubare w'abarimbuka ukabugiye kugabanuka ayiwe umubare w'abakizwa ukabugiye kwiyongera ibendera ry'amahoro rikazamurwa tangazo ryitwa ubutsinzi rigatangazwa mu ijuru no mu isi let elestando le 04 erege elestonde ndagushimiye ko naba barwaye ubakijije ndagushimiye yuko naba mwami Imana bari badafite shinge na rugero ubahaye agaciro ndagushimiye mwami Imana yuko buri muntu wese umuremeye amashimwe kugira ngo abashe kugira imbaraga zo gukomeza urugendo rujya mu ijuru kandi afite n'ibyishimo muri we sina ryawe nirishyirwe hejuru ni mu izina rya Kristo Yesu amina amen shalomo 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 shoje nkibakunda ariko Imana irabakunda kundusha nari ngeze aho numva nkiryohewe ariko akaryoshye nigahora mwitama navuga ngo Imana nibikunda ikabishima tuzongera duhurire kuri kamera tuvuge Imana kugira neza kw'Imana yacu no gukomera kw'Imana yacu ariko ndagira ngo mbatangarize mbabwire ngo Imana irabakunda kandi bafite umugambi mwiza ni Imana itanga ubukire ni Imana itanga icyubahiro ni Imana itanga ubugingo buhoraho murakoze